Akose kumba mbona ntazi ibyo kubikora ibintu nkaho utazi ibyo uri gukora. Wera gacucuwe. Kuma bigiye kuboneka mukanya. Uvuze? Bigiye kurangiza mukanya naba ubonye icyo ukora. Nyoko ninde? Ese ntabwo neza. Ndeba. Uri kubona ukuntu nsa nabyara umukobwa mu bawe. Bikuri kurwara twese cyangwa ukubitera muri gas. Igihe turi kuvugana. Hakubika umutwe hasi. Ujye undeba. Tureba nuranyumva. Reka ntukongera kurira. Urishijwe n'iki muko? Naki. Iso nabyo ukasanga ikihe kitaraje. Kiraba cyabonetse. Sheri? Uramutse neza? Aramutse. Ndewe waramukanye muraro uyu munsi byagenze gute? Uramutse neza nta kibazo. Numva uri muganira n'uwera umukobwa wawe. Sheri nyine nari naje kumufasha n'ubwa mu gikoni. Umukobwa wanjye kumufasha se hari ikibazo? Ya nta kibazo. Nanjye nari ngiye mu kazi bari bampamagaye. Ubwo rero ndashaka kwitegura nkahita ngenda kama amazi nk'iboroso. Nese Sheri uragenda nta n'icyayi nyweye? Oya. Icyayi ndakinywa ngarutse. Sheri nawe. Musore Sheri hanganye. Icyayi ndakinywa ngarutse. Yewe nambabaje. Bore basi. Basa kera dusangiye. Urakoze. Reka noneho. Utegurire. We wakihangana ni minota miti cyane. Sibyo? Nkagutegurira ukagenda ku kazi uriye nta nikosa kuba umugabo yava mu gatariye. Sibyo Sheri? Okay, ngahagira vuba vuba. Uraba wihanganye. Ndaba nihanganyeho gatoya. Sibyo? Sawa, asante.
hano alo Kasemi nkawe ubundi buri mu biki ibintu byose mba ndi kubikurikirana yegeye mba naguhamagariye mabuja urabizi ko ibintu byose mba ndi kubikurikirana mba ndi kuvugana n'abakozi ndashaka umupangu njye nawe tuwukomeze umupangu turawukomeza ndi tayari ahubwo se ushaka apfe aveho cyangwa ushaka mugurishe aburi mukure mu gihugu yisanga ahantu atazi ndashaka nyine kuwera agenda nyine apfe nyine byanyabya apana bimwe bya wirwa uncisha hirya hino sibyo mbabarira kandi mabuja uwera ntuzongera kumubona mu maso yawe urabizi ko ndakwemera sheri rega akazi kanjye ndabikurikirana neza kandi ku murongo nk'uko wanyizeye ukama akazi igahunda ndabizi kuri umuntu wanjye sawa weho humura icyo nkubwiye nicyo ngicyo Uwera bimeze bite Meze bite? so Ko watinze se amasaha nageze.